Aho naha ni imyambarire kandi reka mudugudu wumva babo baba se mudugudu ntabwo wagira wabatubwire ikibazo ushaka ko ngukemura rero. Yewe rero muyobozi rwose, muyobozi rero rwose icyo nshaka kunkemurira cyatumye nanaguhamagara ahangaha, nta mwana n'umwe nshaka kunsigira aha usibye ka kandi twabwiye ngo kajya mu nzu k'akanyeshuri. Abandi bose uyu wantuma arantuka no mu birimi ntumva, ntabwo mba numva iby'abantu ibyo ari byo. Abandi bose bafatira umwanzuro, ariko uyu we rwose uyu n'uyu bose cyane ko numvise banakuze cya kindi barakijyana hamwe bajyana we mana we babahamba se bose babafunze shaha hano twasigarana rwa babiri ko nyiranga. Karame muyobozi mwese wamamagaye ngo ufite ibibazo ushaka kumbwira. Muyobozi rero buriya twagutoye tugushaka wazeye igihe abandi rwose ibibazo byari byarabayobeye, wamuhamagara ngo ndi mu nama, wahamagara ngo ndi hehe, ariko nkunda ko umuntu aguhamagara ukaza. Se igishokoro byose umurima wose ndawikoreye uyu yapfiye ngiye mu mateke. Dore rero have mve mu bishokoro. Ikintu naguhamagariye ntabwo ari ukureka, ariko ni ukukugisha inama. Urabona uru rugo ndi rurimo njyenyine, ukuntu umugabo yantaye nubwo ntabibabwiye ngumya mbeshya ngo ari mu kazi, ariko yantanye aba bana ariko barananiye. Gute se kandi mudugu barananiye turashize none. Harya ntabwo uzi ko mfite abahungu batatu n'abakobwa babiri? Ndabizi. Abahungu harimo imbobo yagiye ryari aho igarukiye maze igihe nanamubona. Yego ko umwe wajyaga asimbukana ihene buri gihe utaraba umuyobozi. Uriya yagiye burya yagiye iyo ejo bundi mbona arabungutse aza avuga ibirimi ntumva, antuka mu birimi ntumva, araracumbetse imyotsi mu nzu ya bya bitabi by'ibimogi bimwe muhora muvuga mu nama. Muri iyi minsi urubyiruko rwabaswe n'ibiyobyabwenge, ubwo niyo babikoresha hafi kandi ari byo nkubwira. Hari uwitwa Kavuyo, ubwo impamvu nanaguhamagaye mu minsi ishize nahoze nkora agasuku mu byumba bye nsanga ibitabi yagiye hambere mu bishashi. Ni ibintu banywa ntabyo nzi mbona, ahubwo nuko nabijugunye mbona narabikweretse. Asanze nabijugunya yaranyishe, arambwira ngo azamfatiraho n'icyuma ngo amfate ijosi. Ubutaha nujya ubona ibintu nk'ibyo ntabyo ntabwo munsi gira abandi. Wa mukobwa wanjye nawe yigize indaya, dore yambaye akantu kageze aha kandi muhora muvuga ngo tujye dukumira icyaha kitaraba. Bose ndaje mbahamagare mbagushyira imbere. Ariko nawe wa mukobwa nawe yananiwe gushaka. Hari ibintu uvuze mu kanya ngo hari ibintu wabonye ngo amatabi mu buriri bwiwe yahorara. Ubutaha nujya ubona ibintu nk'ibyo ujye uhamagara ubuyobozi, kuko hari igihe wenda wowe waba utabizi, ariko ujye uhamagara ubuyobozi tuze turebe ibyo ari byo. Nabonye ari ibitabi bihambiriye mu buntu bw'ubupapuro mpambuye mbona ni ibifu ndabijugunyana n'ibindi bishingwe. Ubufu? Ibintu by'ibifu bihambiriye mu gapapuro kandi yabinyweye arasara akirirwa akenda no kunyica. Ari hano se yabariye ngiyo ndabahamagara bose mbagushyira imbere. Ndashaka ko nsigira umwana umwe ahangaha muyobozi, urwaneho rwose, urwaneho sinyishoboye no kubahahira kandi bose ntawe wihahira, bose ngo nimbahahira unsigira umwana umwe wiga. Muri make barakunaniye? Barananiye nose ubu ngiye kuguhamagara batananiye. Turaje tubikemure nta kibazo. Ntubansigira aha muyobozi, ntubansigira aho urareba dore indya ari uko mvuye guhingiriza nanjye ntubansigira. Ndakwereka akana kamwe unsigira kamwe kiga. Wanabahamagara ariko tukareba. Yego hari ibindi bibazo ndi bujye gukemura mu kanya. Yewe Ngabire we, ntabwo ndahamagarira kuri ese. Ngabire we, yewe Joshua Karame wazanye nabo bene nyoko mukaza ahangaha umuyobozi kaba hamagara nabangabire mwese mu Gabi Karame ngaho ndeka numva muhamagara cyane atoyo no bamwitani wasibye cyasego karahasi jajo no bamwitani umuyobozi Kecuru se ko none yazanye umuyobozi hano none byagenze gute? Baje kuduha umusheri. Mwiriwe. Se wewe wazindukiye he ko twari twakubuze? Mva Meri nawe. Ese ko ariko yabaye wowe uramuyoboye. Atenge njagara mu ngambo no bamwitani. Jaja gwacyo cyangamba. Bakwita nde sha? Bakwita nde wo? Yitwa Joshua ntabwo byumvishije ari ngiye hamagaye se? Abyumvishije? Uyu se ngo bitabye. Yitwa Joshua nawe. Joshua abyuka umva inkoke yasanga ipfa kubika akagenda. Ntabwo mbizi sinzi akazi bagira. Oya mba ngiye mu kazi. Akazi hehe kari jya ubahahira kari jya ubagaburira. Ukora akahe kazi? Ndimo kwiga ubukanishi hano ku igaraje. Ntabwo mbizi muyobozi, mbyuka bagiye. Okay, nimba ukora ibintu ati bano bagambye bivuze ko uba uri kubeshya. Wowe ni byiza, yewe ni byiza kurenza ukubisa. Nubwo ari kavuye ariko arumva wewe. Ikibazo mama, ikibazo mama. Aranza kurisha ariko nta bibi bwe. Dore abandi bose barananiye ubafata. Ndabona ndireba n'iki ngiki ngo turavuga. Iyo nta kibazo. Bagambe biki simbiwurira. Niyigendere. Ntacyo mwana wanjye. Ndikubona hajemo ibintu by'ubuyobozi mu bibazo abanga. Dore umva ubuyobozi kubuyu nguyu. Akanyegeye kwiyahirira. Negera umuyobozi wasanga hari ibintu byiza azanye. Ate jaja njagala kutambura kunywa omwenge, njagala kutambura. Oyo we biteze. Uwo nawe gushaka ni mushiki wabo nyene ariko gushaka byara munani ntashaka no dore nawe abaha. Nawe abyukira rimwe n'abasaza. Bakwita nde? Je nitwa Ngabire se. Ngabire. Niko se mama? Mbabarira muvugane n'umuyobozi. Nose habaye. Ntacyo. Numva ndega ngo nanze gushaka. Ntacyo. Umubyeyi wanyu mumutesha umutwe cyane kandi urabona arisanzwe yageze mu zabukuru. Ndahaha ndavunika ndagira gute bose baza bambaza ibyo kurya bagira gute kandi bakorera n'amafaranga. Reka batubwire nta kimwe. Mama watetse? Josh ureka mvugane na mama n'uyu muyobozi nje numva ikibazo kiri hano. Ari kuvuga ngo nanze gushaka. Ariko nanjye ndi kubireba amaso nkabona unakuze. Nyine ndinze ngira imyaka bose bagende ndavuga ngo ndashaje mfite imyaka 40 nta kibazo mfite. Ikibazo ngubu uzi ikibazo ubu kiri hano. Nabonye abasore nkabona abasore babakene. Nabo mfaje mbaje kubona nazana mama tereka reka busimba shaka. Gusa nzagire gute? Ufite imyaka 40? Mfite 40. Oh, uranasora. Ndasora. Ufite imyaka 40? None se imyaka 40 barasora. Bahora bavuga mutumva ntago barimo bakora amabarura. Wa musore nazanye ukanga ubwo nyine uzajya simbi urira. Ati jaja bagambe biki? Ni sawa. Bakwita nde wowe? Nakubwiye ko ibyo birimo burimo kuvuga jewe ntabyumva. Za kukureka twumve mube muretse twumve. Bakwita Diane. Diane amaforo. Ni sawa. Wowe biteze. Uwo yaba data wambyaye we wowe yakuyeho rwose muyobozi areirirwa mbaza. Ntubona iyo ni imyambarire y'umuntu w'umwari. Nese ko ndeba ukuza ariko ngo ukaba umubyeyi. Ngo niba ngo abazunguza ngo nyashwi dore hambere hayazindutse anuka ngo reka ngo nzunguze nyashwi. Ngo wicaye ko wimagarara. Okay, ndakoze. Nje sindakura. Imyaka ingahe? 32. Nawe urasora komeza. Ndasora. Nje ibyo gusora ntago nzasora. Komeza umbwire kuki wananiye mama wawe. Nje rero Mary sinzi tu mba mbona mubanira ntago namunaniye. Gusa nyine umuntu w'umukecuru iyo ugiye aba yumva yuko umukecuru nkwiyame icyo kintu duhora tugira. Ntabwo wananiye unyinguza saa 8 umwana w'umukobwa. Saa 8 ngo nimbyuka nyingure. Saa 8 se uvuye hesha? Mba mvuye kurya isi. Nasubwo urumva mba mvuye he? Muyobozi uramwumvise ngo abavuye kurya isi. Hanyuma nayimara tuzatura he? Ariko se mama iyo ubaza Diane ngo abavuye hehe reba warambyinagaje ndemera ukambwira ntaye saa 12 saa 1 nkaba ndi mu rugo imirimo yawe nkayikora we mureke yigendeye we kazabona n'umugabo. Ase si weho mukuru kuri bo? Ninjye mukuru ariko n'ubundi. Ese kuki utajya ugira abasaza bawe na barumuna bawe inama? Simbagira inama gute mama wacu kari wakayitugiriye akabaturoha twaza n'abasora akabanga. Hanyuma ejo bundi mbwira uwo murumuna wawe ngo yagera akakugenda yambaye inyonza wambwiye nguki? Wambwiye nguki? Wambwiye ngo ni mureke ngo ngiye ahubwo nshaka no kwigendera ndumva. Wambwiye nguki? Iyi ni imyambarire atambaye reka yambare barebe ko wenda yo twanamukura aha ngaha. Gushyira ubwo busa bwanyu ku gasozi se niko bazamukura. Oya ngaho erekana inyuma erekana. Aho naha iyi ni imyambarire. Reka mudugudu. Baba mudugudu ntabwo wagira wabatubwire. Ikibazo ushaka ko ngukemura rero. Yewe rero muyobozi rwose. Muyobozi rero rwose. Icyo nshaka kunkemurira cyatumye nanaguhamagara. Aha ngaha. Nta mwana n'umwe nshaka kunsigira usibye ka kandi twabwiye ngo kajye mu nzu k'akanyeshuri. Abandi bose uyu wantuma arantuka no mu birimi ntumva. Ntabwo mba numva iby'abantu ko ibyo ari byo. Abandi bose ubafatira umwanzuro. Ariko uyu we rwose uyu n'uyu bose. Cyane ko numvise banakuze. Imyaka ingahe? 12. Ingahe? Nako wafanye imikino aho ngaho. 12. Nzi baho ngaho wa mbese. Ufite ingahe? Ngaho yimubwira. Aisha, urabona ndi gukina nawe ufite imyaka ingahe? 12 sinjye muto urimo se. Ufite indangamuntu? Oya, indangamuntu nayo. Murimo murakina ibyo murimo gukina. Imyaka ingahe n'umuhungu wawe? Uyu ngo yamaze kugira 35. Yavutse batema amasaka turimo dutema amasaka. Noneho rero uyu sawe bite? Uyu mutugu uyu niba mumujyana handi ngo mujyane ibirara. Ntabwo ntabwo wari wagiye utavuga ikinyarwanda. Ate nkuba uko biraki? Munku biraki. Ate simanyi ibyo mumbuza. Munku biraki. Bakwitande. Bakwitande. Simanyi ibyo muyogera simbimanyi. Ntabwo yavuga simbimanyi. Nje njanganira nawe ibyo arimo arababaza ngo muri kumubaza ibiki katari kubimenya. Navuga iki? Uramuvugira se? Ntabwo yavugaga ikinyarwanda. Ntabwo yavugaga ikinyarwanda. Ntabwo yavugaga ikinyarwanda. Munku biraki. Nze simbanyi icyo munkubira. Bakwita nde? Simanyi. Simanyi. Hagarara hano kwa. Bakwita nde? Simanyi ibyo mu ngamba. Simbimanyi, simbiwurira. Mara nibaguhata igitugu kuvuga. Simbimanyi ugambaki. Kandi ugambaki. Munku biraki. Nakoze. Nakoze. Ntabwo ikintu nakoze. Nakoze iki? Umukubise akababara ntabwo yavuga ikinyarwanda. Cyo wari ikintu nakoze. Cyagisambo hepfo hariya Bankubiraki. Mudugu ongera umukubita yarabivuze. Yaravuze ibintu twumvishe. Yaravuze ngo iki? Ngo muri iki? Niko ashaka kwitanda. Hagarara hano. Ariko muyobozi cya kindi kigiraga ikiragi hepfo hariya ntabwo mwagikubise kikavuga. Ntabwo bagikubise kikavuga. Ntabwo bagikubise. Yarayantwariye Munkubiraki. Munkubiraki. Ntabwo bagikubise kikavuga. Senate muraba. Mureke kurwana. Bakwitande. Simanyi ibyo mugamba. Simanyi. Ubundi meru ubundi uramukubita ubundi muramuhora iki? Mumujyane habaye. Ngiye kuba kace jya kuba akubiraki. Atume bamwitara. Icara hasi baragwicara hasi wineze mumujyane hamwe mujyane ibyo. Uyu rero ngiye kuba mutwaye ku kagari ningerayo ndi buhamagare daso bamujyane ku murenge. Hanyuma ari n'igihe yakomereza hamwe mujyane. Nibo barimo muvugisha izo ndimi arazisobanura. Na bya bindi wavuze kare ngo wasanga byose uyuze se nakubwiye aho yararaga nakuye ibintu bihambiriye mu bupapuro yantwariye na bibiri araniba nyine sinabimubwiye se muyobozi kandi yaravuye mu cyumba. Uyu ngiye kuba mutwaye rero bose ariko ntabwo muri bubansigira. Ubundi uriya wakigera ku muryango wangereza wana sekarabayiri ayirayirya nyine we cya kindi barakijyana hamwe bajyana we mana we babahamba se bose babafunze shaha hano twasigarana rwa babiri. Bagiye.